Iki kigi kigi kuri yasohotse kera ntago ntago namubarira no myaka rwose nuko nyine babafunga bakabafungura urundi yarakagombye kugumamo kabisa adusebeje cyane adusebeje kabisa nubwo ntaranamubona n'isura ariko iryo jambo ryonyine riramutsinda keza hanze nubwo menye ko ngo hari umuntu urasubira hano ubwo none ngo kumugeza hano gituna uje hano gurike ni modoka yawe ubwo nubwo menye ko hari umuntu harasubira nanjye ubonye ko mu duce tutanuka yituma umujyi wa Kigali hajyaga wumva gusa runuka nka nijoro ariko ntumye ngo arumwe arahehe hano ubwo nzaguza umutekano zaguza corporation n'izo kazeguruka hano hirya no hino birumvikana wenda bakabacika bamwe hano ubwo mesaje zibiza kujya barufata ariko ntungwe na hano kuri umuturanyi ibintu bihabereye rwose ibi byabereye mu mudugudu w'ihuriro mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatatu mu karere ka Gasabo aho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu mu rugo rumwe rugaragara muri uyu mudugudu wafatiwemo abagabo batatu bafite manyuwa yuzuye itabi ry'urumogi ngo nyiri uru rugo akimara kubona ko bamwaguye gitumo yahise asohoka n'icyuma ashaka kugikubita umwe mu bapolisi bari bamaze kubata muri yombi niko kuhita bamurasa isasu ryo mu kuguru bamwe mu baturage babonye ibi baganire na BTN TV bavuga ko muri kano gace bari basanzwe bumva umwotsi w'itabi ry'urumogi ngo ariko bakayoberwa aho bari nywa baherereye ndukuri ntuye hano ntuye haruguru yabo nari hindi mu nzu nkuri cyane inama y'akazi ko kumusa nakure mu rugo nkumva ibintu biraturitse noneho mbaza umwana hazi nje niki tako hatano yefuse ikintu gituritse ntegeza ko hagira usa kunumva narubura nikomereza kuri cyane inama keza gati telefone yanjye umuriro ushize nibwo nsohotse keza hanze nubwo menye ko ngo hari umuntu urasubira hano ubwo none ngo kumugeza hano gituna uje hano gurike ni modoka yawe ubwo nubwo menye ko hari umuntu harasubira nanjye ubonye ko mu duce tutanuka yituma umujyi wa Kigali hajyaga wumva gusa runuka nka nijoro ariko ntumye ngo arumwe arahehe hano ubwo nzaguza umutekano zaguza corporation n'izo kazeguruka hano hirya no hino birumvikana wenda bakabacika bamwe hano ubwo mesaje zibiza kujya barufata ariko ntungwe na hano kuri umuturanyi ibintu bihabereye rwose buriya igikwiye igihe umuntu abonye umupangayi mu rugo bakwikorana amasezerano ku buryo ikijyanye n'umutekano w'ibintu n'abantu abishyiramo ndetse akazamo n'ingingo ijyanye kujya ibiyobyabwenge kuko nambuka yifashwa azabyirengera kuko birabaje kujya ngo ucumbikire umuntu ngo arakodesha araguha amafaranga ye ejo ugasanga ahubwo akuzanika butini mu rugo nko ndahamya ko nyiri urwunguyu rwose nawe sinzi ko bimworohera kubyakira muri make apangaye ni ukubitondera kibaye aha ngaha ngiye manutse ngenda ngiye ku kazi keza haruguru numva bavuga ko hari umuntu ngo barasa aha ngaha ngo bacuruza urumogi ariko ntabwo muzi nta nubwo ndamubona sinamenye ibyo ari byo nata musanzwe hano ikibazo cy'umutekano gihagaze gute umutekano nta kibazo dufite nta kibazo akenshi leta yagiye ibirwanya ababikoraga benshi bagiye babafata ariko urebye nk'ubu ngibi ibyo ntabwo twari tubizi tubimenye ubu ngubu aho tumaze kumva ko byabaye nyine bamufashe ubona bikwiye ko ufatanywe ibiyobyabwenge cyangwa umuntu uwo ari we wese yakabaye arwanya inzego z'umutekano birakwiye oya ntabwo ari ngombwa igihe cyo wafatiwe mu cyaha icyo ari cyo cyose n'ubundi ugomba kwemera nimba wafashwe biba byarangiye nimba ari ugufungwa cyangwa ugasaba imbabazi kigasaba imbabazi icyaha ufite rero nanjye mbonye abo bantu bafungera bahagaze hariya na renti mu kurenza inyuma iriya bageze none aha ngaha mbona abantu barahagaze nanjye bambwira ngo ibibaye ngo biri muri icyo gipangu nanjye ndabumye nicara aha ngaha nakumvaga numvaga muri aka kanya muri aka gace ntituyemo ntabwo nabyumvaga nanjye mubise ngo naho ngaho ngo bafashe umuntu w'urumogi ndamenye nuko anasa iki kigi kigi kuri yasohotse kera ntabwo ntabwo namubarira no myaka rwose nuko nyine babafunga bakabafungura urundi yarakagombye kugumamo kabisa adusebeje cyane adusebeje kabisa nubwo ntaranamubona n'isura ariko iryo jambo ryonyine riramutsinda nk'abafite amazu bakodesha mubona hakorwa iki kugira ngo bimenye ibyo abapangayi babo bakora hirindwe ibyago yakagombye kwinjiza umuntu amaze kumumenya neza akora iki ameze ate aturutse he ndetse byanashoboka niyo anavuye kuba wanyaruka ukamenya impumeko yahumekaga aho yari ari
ariko umuntu akodesha ntiyaharambirwa cyangwa yagira impamvu akahava akajya ahandi ariko ubu ni nako byakagombye kugenda ubundi uriya mugabo ntabwo amaze iminsi nangahe no mupangaye ndakeka niba amaze igihe ni nk'amezi ntarenga atatu kubera ko njyewe ntera buririya hano mpanyura nje gukora ntabwo nari muzi neza ko ari kuri ameze ameze ate ubundi mbona atwara moto ibindi sinari mbizi bigenze bite none ubu nibwo nkigera hano ngiye usanze biteye bite cyangwa uko mbyumvishe gutya ko bamufatanye itabigira umuke nibwo mise nzamuka nza kureba uko bimeze mu busanzwe ikibazo cy'ibiyobyabwenge hano gihagaze gute nta cyahabaga kiri ku uyu mugabo numvishe nawe ubundi ntacyo ariko ibyo ntabwo bikwiye rwose ahubwo njye numva ari ukumukurikirana cyane kuko ubarara n'adushebeje muri karitsiye ni ukumukurikirana ku buryo mutamurekuza pe reka reka ahubwo barabimbwiye birantangaza bakomeje kuvuga ngo ni ikiroso ese ikiroso umeze gute ngo umuntu ufite ibyangwa hehe muri iki gipangu cya hano kwa Simoni mpita numva ko ari we uhapa uwacumbitse we n'umugore n'umukobwa umwe nibwo nje kureba rero ko bimeze ubu nonangana n'iminota 14 namarana ntabwo byigeze bitworohera gufata amashusho y'aha hafatiwe runo rumogi kuko abapolisi bambaye impuzankano ya sivile batahwemye kudusaba ko tutakagombye gufata aya mashusho ngo mu gihe bakiri mu bikorwa by'iperereza aya makuru yiraswa y'uyu muturage ndetse n'itabwa muri yombi bari bazanye runo rumogi kuri moto yashimangiwe n'umukuru w'uyu mudugudu negira ukwayo aho avuga ko ngo batari bazi neza ko uyu mugabo acuruza urumogi ngo cyane ko bari basanzwe bazi ko akora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali nitwa Nigira kwa Jean Claude nkaba ndi umukuru w'umudugudu w'ihuriro ikibazo kihabaye nanjye nari ndi mu kazi baramumagara bambwira ko hari umuturage wacu wo mu ihuriro warwanije inzego z'umutekano kubera ko bari bamufatanye ibiyobyabwenge noneho ibiyobyabwenge ni urumogi nanjye narabonye umufuka nanjye bambwira yuko yarwanije inzego z'umutekano noneho bamurasa mu kaguru ikibazo cy'umutekano gihagaze gute bw'uyu muturage mwari mumufite hayahe makuru uyu muturage amakuru nari mfite ni uko yari yaratandukanye n'umugore ariko nyuma nk'ubu ngubu yaramaze amezi abiri agarutse asubiranye n'umudamu we nta kindi kibazo nari muziho nabonaga ari umuturage usanzwe ukora akazi k'abamotari mbona agenda kuri moto nta kindi kibazo nari muziho ikijyanye n'ibiyobyabwenge muri iyi karitsiye ko cyari gihagaze gute waduhe ishusho ikijyanye n'ibiyobyabwenge muri uyu mudugudu cyangwa muri aka gace kacu bijya bihaba nk'uko n'ahandi bihaba ariko tukagerageza kubirwanya dufatanyije n'inzego z'umutekano ubu ngubu nta bintu by'ibiyobyabwenge ubu byari bihari byinshi ahubwo n'ubu bye birantunguye mpise mbona ko umuntu ari mugari ntabwo nzi ko ibi bintu bishoboka kuko nabonaga ari umuturage tubanye nta n'ikibazo kindi nari muziho yego namwe yitwa nde uriya muturage ntabwo amazina ye ntabwo nyazi ntabwo nyibuka neza kuko amaze amezi abiri muri uru mudugudu ntabwo amazina ye nari nyazi kereka ngiye nkamubaza uretse ko twari twaramwanditse mu gitabo cy'abinjira n'abasohoka mu mudugudu ntabwo amazina ye nayibukaga neza ubu ngubu harasabwa iki yaba ba nyiri amazu kugira ngo hirindwe kuba abapangayi baba bashobora kubakururira ka butindi nk'uko abaturage babigarutseho twebwe nk'ubuyobozi hagiye gufatwa izihe ngamba n'ubutumwa wagenera abaturage cyane cyane ababa baguye mu byaha bakarwanya inzego z'umutekano ingamba mbona twafata ni ukugira inama abaturage umuturage ye kugwa mu cyaha kireba nabona ushinzwe umutekano ajye kumurwanya kandi yabonaga afite imbunda kujya kurwanya umuntu ufite imbunda ni ikibazo gikomeye ubwo rero nagira ngo abaturage bose bafite amazu bakodesha bajye bibanda kureba
mungo zabo ibintu biberamo uretse ko bitoroshye ariko bihatire kumenya abantu barusuye bamenyeshe umudugudu ati hari abantu binjiye mu mudugudu tutazi icyo kintu kandi duhora kivuga ariko abaturage bongere bitabira icyo kintu cyo kandi cyo kwiza kubwira umudugudu ati hari abantu binjiye mu mudugudu eh nka nkuriya musore uvuga ko waruzanye ntabwo nge nari muzi ni rubwa mbere mubonye warashwe yahise ajyanwa kwa muganga abandi bashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha ribu mu gihe iperereza ryo rigikomeje gukorwa BTN TV mu murenge wa Gatatu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.